Umugani wa Bwenge Buke. Kera habayeho umugabo ahagurukana n'umwana we, barongoye indogobe yabo bajya kuyigurisha. Mu nzira bagenda baca ku bakobwa bavomaga, babaha urw'amenyo bati: "Mbega bano bagabo, indogobe ibari imbere iridegembya, banze kuyijyaho ngo ibaheke." Nyamugabo abyumvise agira umuhungu arayimwuriza, iramuheka. Bisunitse baca ku bakambwe bicaye ku nzira. Umukambwe umwe aravuga ati: "Dore iryavuzwe riratashye, nta musore ucyubaha umukambwe. Reka nawe, umusore yihekewe n'indogobe, naho ingirwa se arahata inzira ibirenge." Nyamugabo aritaye mu gutwi, umwana yimuhubuzaho ayicaraho, barabushogoshera. Nyuma bongera guhura n'abandi bantu, baramubwira bati: "Ishyuu cyo mubyeyi gito, usiga umwana wawe kandi uruzi ananiwe, asigaye agenza inyuma y'ibirenge, atabasha gutera intambwe nk'indogobe yawe." Nyamugabo ntiyumvise atyo, yuriza umuhungu we amwicaza inyuma ye ku ndogobe. Bagiye gusingira umusozi baganagaho, bahura n'umuntu arababaza ati: "Ese iyo ndogobe ni iyanyu?" Bati: "Ni iyacu." Nawe ati: "Jye nagize ngo ni inyibano. Irapfuye rero, ntigishoboye kubaheka mwembi, hasigaye aho kuyiheka arimo." Nyamugabo ati: "Reka tugerageze." Bayiboha amaboko n'amaguru, bayita ku maboko, baraheka. Ngo bagere mu nzira, abo bahasanze inkwenene bayivaho, barakokereza babaseka. Indogobe uko yakumvise urusaku ishya ubwoba, irashya imigeri, ihubuka mu maboko no mu mugezi ngo dumburi, imira nkeri irahwera. Nyamugabo n'umuhungu we basubira imuhira bimyiza imoso, bagenda babwirana bati: "Twishinze ibyo abantu bagumya kutubwira, none dore itungo ryacu rirabizize, twabaye ba Bwenge Buke." Si njye wahera, hahera umugani. Aha ngaha hahera Bwenge Buke n'umuhungu we n'indogobe. Bavandimwe mukunda channel yacu, aha ngaha uyu munsi twabazaniye umugani w'Igiswahili, ariko ugamije kutwigisha kugira ngo tujye tubasha gufata umwanzuro mu byo dukora byose. Mba nibwira nanjye nkubwira, ariko akenshi ibikorwa dukora, abajyanama iyo babaye benshi, ibintu byacu twateguye birapfa. Niyo mpamvu rero ari byiza kumenya kwifatira umwanzuro bitewe n'igikorwa wateguye. Murakoze, tuzakomeza n'ubundi tubigisha amasomo y'Igiswahili, tunagerageza gushyiramo imigani nk'iyi ngiyi iba ifite amasomo menshi yigisha, ariyo dushobora guhuza n'ubuzima dusanzwe tunyuramo bwa buri munsi. Mu nkundire nsoreze aha ngaha, tuzasubira ubutaha. Imana ibarinde. Bye.